icyo akekwaho ni ukuba yarakoze icyangombwa cy'umuntu ko yakingiwe yifashishije mudasobwa kandi atari ko bimeze umuntu atarikingisha. Nitwa Habimana Safari, nkaba ndi hano kubera ikibazo cyari cyabaye muri data entry. Cyumweru cyashize twakoraga munuza muri twarabakoranabushake Ikagugu, ariko dukorera yari centre de santé ya Kagugu twakoreraga. Nkaba ndi umunyeshuri muri ya Free Finance muri Yerika. Twari twasabwe rero gufasha abagenzi bacu nk'aba youth volunteer, so I was one of muri abo ngabo babaye selected. So rero uko twakoreraga abandi, urumva uwo munsi wa mbere twaje gukora nta training, urumva twaraje nyine twita twicara dutangira gukorera abandi. Rero kubakorera kuri tele kuntu byari bimeze, yarazaga ukamukorera bisanzwe, ukamushyira muri system akareceiving a message and then bakamutera urukingo. So nakomeje rero twabikoraga nk'ibisanzwe, umuntu yaba atanahari ukamufasha of course, kuko nibyo twari tubonye kuri tele nyine, ntago twari tubizi kuntu bigomba kugenda, ntago twari twahawe amabwiriza cyangwa se n'amahugurwa ngo duhugurwe yuko ibintu bigomba kugenda. So rero haciyemo iminsi dukomeza gukora, naje guhamagara inshuti, twamitinze on Instagram, and then mu kuvugana musaba niba yaba yarikingije, aramakanira ati hoya, ndamenya ni why not taza nkabigufashamo ko ari byo ndiho ndakoramo. Yitwa Uwase Vanessa. Ntago rero yazuyaje, yaranyemereye ati ndaza, immediately namushyize muri system, ariko ntiyigeze aza uwo munsi. So haje kubonekamo family issues, bajya Icyangugu n'umuryango wiwe, and then batekinga for long time bari muri iyo tour, bamara icyumweru cyose. So igihe bagarukiye rero, bagarutse nabwo ngo bajya mu bintu byo gutabara. Sinigeze menya ko rero atari yaje, ariko ngewe wajya kugenda naramubwiye ni aho ujya kwikingiriza, kubera ko yari igikorwa kiri kuba mu gihugu hose. Musaba ko aho ari bujye kwikingiriza basobanurira mbere na mbere ko ari muri system. Umukobwa arabyemera, ndavani sava, numvaga ngewe nta kibazo na gitoya mfite. Numvaga naho ari buze gutanga ubwo busobanuro namuhaye. So umukobwa mukuza rero, ejo bundi bari Kigali, yagiye kwikingiza muri Expo, ajya no kwikingiza yabanje kubimbwira. Ndamenya ni before yuko bagukingira, banzu ubamenyeshe ubabwira uti ndi muri systeme, nagiye kwikingiza ariko ntibankingiye, ariko ubamenyeshe icyo kintu. Umukobwa rero ntago yigeze abasobanurira, yakurikije process zose zikurikizwa nk'umuturarwanda wari ugiye kugira ute kwikingiza. Finally basanga ari muri system, and then bamubaza how come uri muri system, biragaragara ko watewe urukingo. Gute bigaragara ukabuje gufata urundi rukingo? So aheraho atanga ubusobanuro, nanjye numvaga nta kibazo, and then musaba gukominikana n'abari bamufashe kuri centre de santé, ariko nkaba nari mfite ikibazo cy'umuriro, ntago twabashaga gukominika neza. Ngerageza gushaka indi telefone ku ruhande ndabahamagara, ariko nari nagiye mu majyepfo, numva nyine ntago bikemutse neza, niko nabyumvaga, ariko ubusobanuro nayatanze. Bwake rero mu gitondo ninjye wizanye, narizinduye, nza kwiripotinga ngo numve ko namufashe, niba koko yahuye n'ikibazo reka nze mufashe. Naraje njya kuri Expo babakimbona baramenye, nibaza impamvu bamenye, barambaza ati se ni weho? Ati yego. Ati se ko kiwizanye? Ndamenya numvaga ari ngombwa, numvaga ngewe naza ngatanga. Baranyicaza, barabimbaza. Finally niko kujya kuri police, naho dutanga ubwo busobanuro. Kugeza zino saha nibyo twari tukirimo, ariko sinari naramenye ko ibyo bintu nakoze ari ikosa. Sinigeze menya ko ari ikosa. Impamvu nabivugaga gutyo, ntago nigeze mpabwa amahugurwa kuri icyo kintu. Ikindi cyakurikiyeho, umunsi wa mbere dutangira gukingira, niwo munsi wa mbere natangiye gukingiriraho nshyira abantu muri database. Nta training nahawe, ntaki, abantu narabicaje nyine nkabakorera nk'uko bisanzwe.
ikindi gukorera umuntu utari uhari nta mabwiriza nge nari mfite. So rero umuntu yarazaga ukamukorera, yaba atanahari ukamubukingira nuza umwanya kugira ngo umwaranje nk'inshuti. So naje kumenya ko ari ikosa, nza kurisabira imbabazi, mbisaba mbikuye ku mutima, ariko ahanini mbisaba abanyarwanda mu buhe buryo. Par exemple nk'uno mwana nari mfashije, yaza guterwa urundi rukingo ruya yararufashe hadaciyemo ya minsi, byari buze kugiraho ikibazo kuri we. Ikindi ni ku bayobozi, toujours baracountinga bakavuga ati uno munsi twasohoye umubare w'abantu bangana batya, abakingiwe bangana batya. So rero hazamo confusion y'abandi, hazamo ikintu cya confusion ku bakozi bari hejuru batanga raporo nabo ku bandi bari hejuru yabo. Njye na Christian twahuriye kuri Instagram muri vacances gitangira, tugenda tumenyana nyine, nsaba nimero ndayimuhereza nyine tukazara tuvugana nyine bisanzwe. Noneho hashize igihe nagiye Rusizi, arambaza ati warikingije, ndamubwira ati oya, kubera ko ahantu twebwe dutuye ntago biba byoroshye kuba bakora iki bagukingira, kuko baba bavuga ko bari kiri muri babandi b'imyaka wenda 40 kuzamura. Mwira ati nge ntayo mahirwe mfite, biraho ngaho nyine. Ndamubwira ati nagufasha nkagushyira muri system, noneho ukazakoresha iyo code ukikingiza, nta kibazo. Nuko nyine ampereza nimero y'irangamuntu, maze kuyimuhereza akira muri systeme, noneho nakira message. Amaje kwakira message kubera ko ntago twahise dutaha, hashize igihe agatelefone kanjye gato yakaruzura, kamaje kuzura ndasiba. Mbisibye twenda gutanda, mugase uziko ndenda kujya kwikingiza ariko code ntayo mfite nzatwara kugira ngo bankingire. Ambwira ati nakongera nkayiguhereza. Arongera yimeza ndayandika. Noneho ababyeyi banjye ngewe nahise ngi Bugesera, amaje kugera Bugesera ababyeyi banjye bansanze barambwira bati mugomba kujya kwikingiza muri Expo Ground aho nyine ibera, kuko natwe badukingiye. Noneho mu gitondo tujyayo, tugezeyo hari tariki 3, tugezeyo nyine ntanga ID yanjye. Noneho maje kwitanga bayishyiramo, basanga narakingiwe kandi ntageze mfata urukingo. Birangiye bahita banjyana hirya nyine bajya kumbaza ibibazo, bambwira ni gute uri muri systeme kandi utarakingiwe. Ndavuga ati ntago nakingiwe, ahubwo nari nzi ko ndi bukoresha ino code nahawe kugira ngo bankingire. Ikintu kirimo kugaragara nuko abantu bakora ibyaha kandi mu buryo wenda bworoshye, bakoresheje ikoranabuhanga, bakoresheje amatelefoni bafite, ariko mu by'ukuri bakabikora basa naho babyita ko byoroshye ariko bikomeye. Iyo umenye n'umuntu ku mbuga nkoranyambaga, Instagram, Twitter, Facebook cyangwa n'ahandi, ukumva ko ubushuti bwanyu buzagenda bukarinda aho bugera ko ukingira umuntu ukoresheje izo mbuga, cyangwa se ukora icyangombwa cy'umuntu ukoresheje izo mbuga, kubera ko muri inshuti, bikaza kugaragara ubikurikiranwaho kandi ukazabihanirwa. Ndagira ngo mvuge ku byo bavuze abantu babiri, yaba uriya muhungu wakoze iriya nyandiko akabyemeza yikoresheje mudasobwa, cyangwa se n'umukobwa uvuga yuko watarabizi. Icyambere, inshingano uriya muhungu yahawe ntabwo ari ugushaka inshuti ze kuri Instagram, ntabwo ari ugushaka inshuti ze kuri Facebook, ntabwo ari ugushaka inshuti ze kuri Twitter. Inshingano yahawe ni iyo gukingira, cyangwa se gushyira umuntu muri system, umushyiraho ari uko akugezeho. Ntabwo ari uko muvugana kuri telefone, ntabwo ari uko muvugana kuri izo mbuga nkoranyambaga ngo mubyemeranye. Kirazira kikaziririzwa. Yaba inshuti yawe, yaba undi muntu wari wese muziranye, nyamuneka tegereza akugereho umureba nawe akureba. Cyane cyane ko guhurira kuri zira mbuga nkoranyambaga uretse gushyira amafoto gusa, ariko udashobora kwemeza ko umuntu ari wa wundi munaziranye.
akwerekeye yuko n'ibyo bikorwa agenerwa ashobora kuba yujuje afite uburenganzira bwo kubihabwa. Afite imyaka y'ubukure muri uru rugero n'imyaka 18 nk'uko bavugaga abantu barimo gukingirwa. Icyo cyumvikana. Icya kabiri cyo kuvuga ngo wenda numvise avuga ngo ntabwo abihuguriwe. Wahugurirwa se kureba umuntu, kubaza umuntu indangamuntu? Urashaka baguhugura kuvuga ngo umuntu abantu bakugeraho batora umurongo ubashyire muri systeme ubandike hanyuma abandi babakingire? Ibyo barabizi, barabibwiwe. Ibyo kuvuga rero yuko wenda tumvise navuga ngo hari n'abandi babikora, n'abandi babikora turabafata nyine. Niba babizi ko babikoze cyangwa barimo kubikora, abo bamenye yuko iki ni igikorwa kimwe muri byinshi cyangwa mu bantu bazafatwa bakoze amakosa cyangwa bakoze ibyaha mu bukangurambaga bwo kwirinda COVID-19 cyangwa se n'ibintu byo bijyanye n'inkingo zayo. Uno mukobwa rero arakora icyaha cyangwa se amakosa y'abantu benshi bakora. Tumaze iminsi twerekana hano abantu bafungura za amasosiyete bakoresheje indangamuntu z'abantu, babahaye gusa batazi icyo bagiye kuzikoresha. Umuntu agafungura amasosiyete ane arya imisoro y'abantu, anyereza imisoro ya leta. Indangamuntu ni y'umuntu ku giti cye nk'uko nk'izina ryayo ribivuga, ni indangamuntu yawe. Ntabwo yemewe kuyiha undi muntu bishingiye ku bushuti, bishingiye ku buvandimwe mufitanye cyangwa se ku isano y'amaraso. Uyereka inomero zayo, uzereka urwego rubishinzwe kubera serivisi benda kuguha. Ubundi ugomba kuba ari wowe uzi inomero yayo. Icyo ni cyumvikane neza. Icyo kuvuga ngo ntabwo baba babizi ngo birumvikana yuko umuntu ugomba kubona inama ni indangamuntu, umuntu ku giti cye. Ntabwo ari ibyo kuvuga ngo uzagenda uyihatewo uhinde umunyamakuru uhekabera ayikwarije gusa. Niyo nayikubaza nambaye uniform nkuko nambaye, urambaza utari ko se murashaka iki? Ntavuga ndagira mumenye wenda kuri we wenda ashinzwe umutekano, ntavuga wenda hari serivisi runaka dushaka kugira ngo turimo gutanga kugira ngo turebe ko ari wowe. Ntabwo rero ari ibintu byo gukinisha. Ibiranzana rero ku butumwa umuntu agomba gutanga ku bantu barimo gukora akazi, nyamuneka kajyanye n'ibihe byo kwirinda birimo byo kwirinda COVID-19. Icya mbere ni bamenye yuko inshingano zabo zikomeye cyane, ntabwo ari zo gukinisha. Niba baguhisemo cyangwa se bahawe inshingano zo kugira ngo ufate amazina y'abantu n'imyirondoro yabo bakingirwe, byumvikane yuko uzabikora ari uko abantu bakugezeho. Ntabwo uzashakisha inshuti zawe ziri kuri Facebook, abakuzi n'abuzi kugira ngo mubikore batakwegereye, kubera ko ugomba kubanza ukareka bakakugeraho ukemeza yuko abo bantu ari bo, amazina ari ayabo, imyirondoro ari yabo, birimo n'iyo ndangamuntu n'inomero yayo kuko ari byo bigenderwaho. Nibarekere gukora ibyaha. Icya kabiri, ku bantu bumva ko bafite inshuti ziri muri aka kazi zizandika abantu benda gukingirwa cyangwa se zizandika n'abantu benda kwipimisha, nyamuneka nimureke mwandika abantu babagezeho bamaze kubereka ko ari bo, baberetse n'imyirondoro yabo ku buryo bihura. Bitari ibyo muzakora amakosa. Icyanyuma ntabwo kijyanye no gukingira gusa, kijyanye n'izindi serivisi zafunguwe zisaba yuko abantu bipimisha COVID cyangwa se bazihabwa bipimisha COVID, muri za gym cyangwa se ahantu bakorera imyitozo, muri za piscine ahantu bogera. Nyamuneka nimumve yuko igikorwa cyo kwipimisha COVID-19 kugira ngo ujye kubona izo serivisi ntabwo ari imikino, ntabwo ari byo gukinisha, so guhimba ibisubizo, so gukorerwa ibisubizo utipimishije. Abantu birenga ku mabwiriza ngo barengere bakore n'ibyaha biri bubajyane mu munyururu.